aha ngaha mfite inkuru yindi ijyanye na Biruta ndetse na Diane Gashumba baravugwamo n'abanyeshuri bari muri Polonye batabaza. Reka nyisome nihuta kuko ibi nabyo mugomba kubimenya. Aba ni abanyeshuri banyandikiye barambwira bati ndagira ngo nkubwire ibyambayeho nifuje kubiguha ngo ubisangize abandi. Akarengane nakorewe byibuze kugira ngo kamenyekane kazakorerwa abandi. Ati mperuka muri Rwanda Day, ati twaje turi abantu basabye visa twitabira Rwanda Day nk'uko bisanzwe tuvuye muri Polonye, twahagurutse muri Polonye turi abantu 8, ariko icyatubabaje ni ibyatubayeho tukigerayo. Twarahageze 4 muri twe banga ko binjira, tubaza impamvu batubwira ko tutari kuri liste, tubereka ibyo basabaga kugira ngo twiyandikishe, baranga burundu. Ukibaza umuntu wiyandikishije akagura tike y'indege, yagera kuri venue bakanga ko yinjira. Akomeza avuga ati andi makuru naje kumenya nuko 4 muri twe harimo 2 bakorewe akarengane mu Rwanda no muri Polonye, bashaka kubaza perezida wa Repubulika muri Rwanda Day, bityo bituma banga ko twinjira. Dore urumva ko kuri abanyarwanda baturuka imihanda yose bavuga bati ubu tugiye hariya niho turi buhure na Kagame, tugiye kumutura ibibazo. Batega indege bavuye muri Polonye baje Washington ejo bundi mu kwezi kwa 2, bahaguruka ari ikipe y'abanyeshuri 8, 4 barinjira abandi 4 banga ko binjira. Akomeza ambwira ati tukigera aho ngaho nyine Rwanda Day yaberaga, bahise bafata 2 muri twebwe, ubwo basigara ari 6. Twarinze tuva muri Amerika tutongeye kubona abavandimwe twari twazanye nabo. Aha rero naho nagize impungenge ukuntu abantu baza bavuye muri Polonye ari abanyarwanda bafite passport z'u Rwanda, 2 muri bo uyu munsi bakaba batarasubiye muri Polonye, bakaba batazi iyo berekeje. Byabaye nka bimwe bya Gakire, histoire ya Gakire murayibuka. Akomeza avuga ati muri abo babiri umwe yigeze kumena ibanga rya ambasaderi Diane Gashumba na Minisitiri Biruta ko bivugwa ko yari ihabara rye, kuko icyo gihe uyu musore yakoraga muri hoteli bakundaga gusohokeramo mu gihe Biruta yabaga ari muri misiyo muri Nordic country muri ibyo bice by'iwanyu ruguru iyo ngiyo. Akomeza avuga ati akomeza avuga ngo uwo musore yabibwiye mucuti we, hanyuma inshuti z'uwo musore zimena ibanga, byaje kurangira uwo musore ahunze Nordic country kubera umutekano we, kuko NISS za Gashumba zari zimurembeje. Ati uwo musore yaragiye avuye nyine kwa Gashumba ajya muri Polonye, nabwo bakomeza kumugendaho. Izo maneko cyane cyane zari zimuriho. Imwe muri izo maneko za Gashumba akora muri ambasade muri Polonye. Imwe muri maneko za Gashumba zikora muri ambasade muri Polonye yitwa Ndahiro. Uyu Ndahiro ni umuhungu wa cya gisambo bita Denis Karera, umwe Kagame yarutse gufunga kubera ubujura, nyamara akaza kumurekura. Uyu muhungu rero yamubyaranye n'umugandekazi, mbese ni ikinyendaro yabyaye hanze, ko Denis Karera afite undi mugore n'abana. Karera no ni brother wa Businge Johnson, ambasaderi w'u Rwanda uri muri UK. Uyu Ndahiro niwe wamaze abanyarwanda muri Polonye. Abana b'abanyarwanda batsindiye akazi muri ambasade, uyu Ndahiro yanze kukabaha akazi, ahubwo yishyiramo abashaka gukoresha. Mbese niwe wica agakiza muri ambasade yo muri Polonye. Ikindi nanone, muri ambasade hari ivangura rikabije. Ujya gushaka serivisi, niba utavuga ikigande cyangwa batakuzi, bakagusubiza inyuma y'ukwezi cyangwa kurenga. Ubwo bavuye kure wafashe train y'amasaha 4 cyangwa 3, ugasubira na serivisi baguhaye. Ibi abikorana na Muhirwa Fideli, abikorana na Muhirwa Fred, mbese nutumana muri ambasade muri Polonye.
ndakubwira bwana Serge baciyemo abanyarwanda b'ibicana muri Polonye. Dore abantu uyu Ndahiro akoresha muri Polonye mu kuneka abanyarwanda, harimo witwa Saidi Muganga, harimo Daniel Mbanza Rugamba, Arma Ngarambe, Ngurumbe, Sebahire, Sunday. Uyu afite ikinyamakuru. Abanyarwanda bakeneye freedom. Ntabwo wakurikirana umuntu mu bihugu birenze bitatu ukimubuza amahoro. Ati nzakomeza kugezaho akarengane turimo gukorerwa. Yambwiye ko nyine abanyarwanda bari hariya sifite abanyeshuri babaye muri kondisiyo zibi cyane, ariko ambwira ati urugendo twakoze tuza muri Rwanda Day twaje turi batandatu, babiri twarababuze ntibagarutse muri Rwanda Day, turibaza ukuntu bahise baburiye urengero byensiri. Niba baragiye muri Amerika, barigumye muri Amerika ntawe ubizi, niba barabashimuse kandi babafatiye ngo kuri venue ahantu hari haje kubera muri Rwanda Day. Hello, muraho neza mukomere, nitwa Eric Niyongabo, umwanya nk'uyu nguyu imbere yanyu mbereka ino video maze kumva yakoze kwitahuka na Serge hamwe na witanguki ndibagiye izina ryabagiye yes, Rugema Kayumba. Bakoze video nziza kandi batabaje abanyeshuri muri Polonye, ariko mu by'ukuri bazogaragara yuko muri Polonye twaje kwiga gerageze muri 22 hari n'abahageze muri 23 abagera ubu n'abageze imbere. Bisa nkaho nuko urubyiruko uko nyine rwaba rwinshi kujya ahantu hamwe biteza ikibazo ku butegetsi bw'u Rwanda. Niyo mpamvu kuba natunguwe nuko hari abanyarwanda bari irengero byangozo ndavuga ati ntabwo nakicara. Ni gute abantu 8 bagenda hagaruka abantu bane abandi bagiye he babari irengero? Ese uyu muco wo gutangira kubona abantu bafite ubwenge bazima, urubyiruko batangiye kuri irengero muri Polonye, uyu muco tureke utangire uze. Ikibaje kuca ikindi no kukiza kurikiraho tujya kumva ngo harabasohotse muri boîte kuko muri Polonye barasohoka batandukanye, nyuma ntabwo bagiye kubabona, cyangwa bavuga ati twasanze umunyarwanda waguye mu mazi muri Vistula River, cyangwa basanze yaguye munsi y'ikiraro. Izo nizo nkuru yo kurikizaho, cyangwa dukomeye twumva zino nkuru zo koherezwa ko abanyeshuri bari irengero. Rero uko abanyeshuri muri Polonye mugumya kumenya ubwenge niko mutanya no kugira n'ibibazo, ariko hari amahirwe yuko tugomba kujya kwirwanaho tukarwanya ibikorwa bibi byose bya leta, kunekana, kugambanana, kumugenzi wagira ikibazo tugaceceka, ibyo tugomba kubirwanya. Iyo ngo tuzakora imyigaragambyo tujye kuri polisi, ntago abantu b'u Rwanda bageze muri Polonye bagomba kubura irengero. Ababyeyi bavunitse dushaka amafaranga batwitaho badufasha ngo tugere aho tugeze, ariko hakaza inkurikizi inyuma za kudukora mu bagenzi bacu. Murye mumwe, ariko yabura mugenzi wanyu wagize ikibazo mutakicara hamwe mushake pakamumenye. Uriya shyaka professeur shyaka ambassadeur nabyo twabyemera, nushaka kuri professeur maze imyaka myinshi muri Polonye kuturusha, ariko ntago abajeunesse abanyeshuri batangiye kugira ibibazo ari modus operandi ya FPR yo kurigitisha abantu, cyangwa bashize mu bintu bibi mugashaka no kujya mu bakuramo. Byo ntago ari byo. Umunsi umwe muri Poznan mushito wanyamwe ngo tujye dusohoke, mbona umusore ariko ndikanga, maze kwikanga umugabo yirukanga aragenda. Nkurikije nsanga ni maneko. Muri Polonye bazamaneko nyinshi. Urubyiruko mubimenye yuko leta y'u Rwanda iticaye, igomba kumenya byose mwakoze aho mwagiye aho mwabonanye nawe, mwirinde. Ugize ikibazo cyangwa iki kintu cyeka utanga amakuru, mugenzi wawe ntagire ikibazo, mugenzi wawe nabwirwe naburare naburi ishuri ntashimutwe, mbese uko twaje kwiga tuzasubira turi bazima dufite n'ubwenge. Narimo ndagana umunyeshuri muri watwaye Uber, ndamubaza se akazi akabona gute, amubona akazi keza, ariko namaze akave mu Rwanda vuba, kandi ati mu Rwanda hari danger. Ijambo ni danger. Nuko iki mu Rwanda ari danger? N'ubukene n'ubushomeri niki? Ese niki gitera abantu ubwoba kugira ngo bagire ubwoba mu Rwanda? Nibagire nanze bagire ubwoba. Iyo nitwo mu kwica. Uvuga icyo ushaka kuvuga, utinyuke, kandi kibi ucyamagana ku mugaragaro kugira ngo usajye igihugu cyiza. Ababyeyi bafite abana muri Polonye nimuzana imikino, umwe kuri umwe azagenda agenda.
none bamara gupfira muri iki gihugu cya Polonye muzabakura gute? Mwese mufite ubushobozi bwo kubavana hano, ntabwo gutwara imibiri y'abana baguye muri iki gihugu. Niyo mpamvu bagomba kubarinda. Mwigishe abana banyu yuko bagomba kwirwanaho, nta byo kugira ubwoba. Kuki mwanguze ngo nuvuga FPR ngo uzabaho nabi? Hoya, yivuge ibi byose bivuge, nuko twagiye igihugu cyiza. Naho ni wanga baratuvanamo umwe kundi. Ntabwo tugifite abantu bo gutakaza. Twatakaje abantu benshi ku buryo abasigaye ni bazima. Diaspora yo muri Polonye, community y'Abanyarwanda muri Polonye niza cyane ku buryo tudashaka imico mibi, imico yo kugambana, imico itakwiye kuranga urubyiruko. Urubyiruko muhaguruka mwirwaneho, ariko nta wundi muntu uzongera kubura. Ndashaka nimero yanjye, ufite amakuru uyamereze. Hari no muri ambasade birirwayo barara, sinzi bakora muri ambasade. Abanyeshuri, abantu bumva bateje ikibazo, abantu bagira amatiko, abantu batandukanye, abantu bose muze tubashireho. Mukagira ubwoba, ni uburenganzira bwacu. Iki ni kimwe mu kamaro kujya kwiga mu mahanga, aho ugomba kumenya ubwenge warangiza ukagira akamaro wowe, umubyeyi wawe, igihugu cyawe. Mutacika intege kandi mukomere. Ndashimira Itahuka yatabaje Abanyarwanda. Hari n'abandi bana banyu bafite amakuru, muyagaragaze, mwahitahuka cyangwa bashobora munyandikire. Uwo wese mubonaho muri proposition, umva ndashira abantu bose batandukanye, uwo ari wese mu makuru, kugira ngo nibura tongera kubona umuntu n'umwe. Birabaje kuba abantu baba bari gwengeva mu kwa kabiri kujya mu kwezi kwa gatandatu, nta muntu bizi. Abantu ntago ari ibintu, abantu ntago bagomba kuzimira. Abantu ubusabye babo bimeze gute? Ese mwe b'inshuti inshuti mwe mu tuvuga ngo dufite inshuti, mwe murabyumva gute ko bagenzi banyu bari gurengero abantu bakuru? Niyo mpamvu agomba kuba igitego cyo kwirinda. Tugomba kwirinda, byakomera tugakora n'imyigaragambyo. We will protest against regime ya Kagame yanga urubyiruko. We will. Murakoze cyane. Ibiro byiza.